tumeze neza ariko yumva ikindi kibazo ntaribagirwa yumva ikindi kibazo gihari gikomeye uriya mushura muziranye hehe wamukuye hehe mushura si wowe kandi hakuzi ko wabutumye ngutekereza ibintu byinshi mumva ndanagutiye mumva ndanakurakariye mbarumbize ukura mushura muziranye uravuga uyu mushura umva ye tuvuga se ko kutamuzi utazi ari umushuti wawe kuri waramuzanye kuri utamuzi arabimubarira byose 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 ngo baduhaga amafaranga amabuje aramubaza ngo bagamuhaye kangahe zamara vango ni gatatu suwe umva ubu ngubu ndugire ngo sha mbagaze ku magi none se ubwo nyakubuje avuze ngo ubwo none yabyanzuye ate nyine mabuja ndakinduye amushubije yabwe nyine yari ari kumusaba kugira ngo tuje turajana urukumva numva mabuja ariko umubwira ngo arabanza yabimbwira urikumva none reka nkubwire izamune nitujana gusenga urukumva uragira ngo bizagende bite kuzi ko ndarusengero nigeze njamo kuzi ko hari sinzi niba n'Imana inzi Uri kose wajyana uri kumva neza icyo ndi kuvuga icyo nshaka no kugayira amenya birabiri ntabwo ndi kuvuga ko anje agomba kuguhita ko bimenya izi yose byakorwa mu icyo nshaka no kugayira amenya birabiri ubwo rero njyewe nk'umubyeyi nubaha hano n'ubu ni bisa nk'aho ari mu rugo niba mbwira ari inshuti yanjye nkabanza nk'ahisanzura umubyeyi wanjye nanjye ubwo rero nanze gufata ikintu gishobora kuzazana ikindi kibazo ntigeze nkikubwira ibintu byo utazandakara sinigeze mbikubwira kuko ibyo twaganiriye mu biriya bintu ntabwo ari bwo buryo muri kubikoramo uca ku ruhande ukabwira mbyera ibyo ukagira mbyera agaca ku ruhande by'umubyeyi ntashake kubibwira gayira agahora mu gihirahiro ngeze ino saa arega nawe n'umubyeyi nawe akeneye afekisiyo z'umwana we muri mubyeyi wese se wajyana uri kumva neza icyo ndi kuvuga icyo nshaka no kugayira amenya birabiri ntabwo ndi kuvuga ko anje agomba kuguhita ko bimenya inzira yose byakorwa mu icyo nshaka no kugayira amenya birabiri ubwo rero njyewe nk'umubyeyi nubaha hano n'ubu ni bisa nk'aho ari mu rugo niba mbwira ari inshuti yanjye nkabanza nk'ahisanzura umubyeyi wanjye nanjye ubwo rero nanze gufata ikintu gishobora kuzazana ikindi kibazo ntigeze nkikubwira ibintu byo utazandakara sinigeze mbikubwira kuko ibyo twaganiriye mu biriya bintu ntabwo ari bwo buryo muri kubikoramo uca ku ruhande ukabwira mbyera ibyo ukagira mbyera agaca ku ruhande by'umubyeyi ntashake kubibwira gayira agahora mu gihirahiro ngeze ino saa arega nawe n'umubyeyi nawe akeneye afekisiyo z'umwana we muri mubyeyi wese I'm going to go to the house. Turabikora kuri uko byagenze nyuma yo kubikora nkubwije ukuri nta n'igiceri cy'ijana yigezamo none se nubwo twabikoze kuriya niwe wanshutse ambwira ko azamuha amafaranga yari yambwiye ko azamuha kimwe cya cumi kuri tuzabona tumaze kubikora rero ni kuriya byarangiye nta n'ijana yamuhaye ariko ntabwo ari icyo wenda njye kukubwira ko atayamuhaye hano nsanze nari nakosheje ndazanga gusaba imbabazi wenda ukaba imitwe mwakinye
irahagije ibyo kunsaba imbabazi byonyine n'amafose kunsaba imbabazi birangarura amafaranga nge mwatwaye nunteke imitwe ngo mugiye gushaka ngo he na hehe ibintu bidahari by'icyuka gusa muhembe ibintu bidahari ubwumva ibyo bintu aka kanya nda umva mwangize injije buryo ubu icyo nshaka ibyibuze n'amafaranga yanjye urumva munesha umutwe munesha umwanya ngo muri kujya gushaka ngo muri kurira ngo inde nyine ubwije ukureba imana n'amafaranga afite ariko nazashaka bene nkagenda nyaguha amashyi mu cyo kwagashizemo imakemake mubaye amashyi nkayagwa namwe nk'amashyi nkayagwa makemake ntangayise ubwo mva wamereza ku buryo byibuze yatuma numva nihangana ibintu mwankoreye unatekerezaga ko wenda bikoze najya ngo ahibe mbi cumi amezi yazaba ngahe ambwiye fose njye ndumva sinzi icyo nshaka ibintu by'imbabazi no kumbwira ngo ibiki n'ibiki ntabwo mbyumva icyo nshakanye ni amafaranga yanjye ubu ngubu warega nshaka umuntu ahita anakurega nshaka ahita ahamagara nkava ko nkubonye nda narakubuze ariko wakundega nije nonese kwizana bivuze ko ni iki kizunzanye imbabazi basi unyemereye ukambabarira utazajya n'undi muntu wenda ugira ngo niko nte ndi umujura ndi umwambuzi nashaka nkagenda nyaguha waza ariko wenda kuriya ntabwo ariko nte ntabwo nsanzwe nambura ahubwo ni mu asanze n'ubukene nifite yambwiye ibyo bintu turabikora ariko asumba bere ese wenda amakuru ye ntabwo mbizi ubu nawe ntabwo uzana ari kuva yafata amafaranga y'isabura ko naramurebye nibura ngo ndebe ko yamabere yanyime naramuzi icyo gihe baragiye hanze iyo ngiyo ntabwo mbizi gusa namushakije ahantu hose namuzi mpamvu nagiye nkavuga ni narakushije ndabyemera ko nadi yaranshuti ariko nanjye gusa ndabyemera basitiye mbabarira ubu birankomereye cyangwa birandemereye ku buryo nata nshobora guhita mfata umwanzuro mubwire ngo ugenda ndakubabariye si byo cyangwa mubwire ngo ugenda byatubaye ejo bundi nabonye ko wandakaye cyajya mbasanga mu kirori nakubise amaso nyine byabereye inyuma ese mbona ko wandakaye cyane nyine ariko navuze naza ngusaba imbabazi nubwo amafaranga ntayafite basi nibura nzajya nyaguha agake gake mpaka ashizemo kuko nta mafaranga mfite shapu ndi mu rugo nk'ibisanzwe nyine tu oya baba ari inyuma iriya mugikari nanjye nicaye ahandi iruhande rwa geti nyine tu nta irembo nta rusaku nyine ndagukumbuye cyane akagiye ushaka nyine nguhamagaye numva hari ikintu nshaka ndashaka ko duhura twaganira hari ikintu nshaka kukubwira kandi gikomeye oya ku kazi bwo ntibyakunda ariko se numva tugomba gushaka ahantu hatuje kuko ikintu nshaka ko tuganiraho ni ikintu gikomeye ikintu nshaka kukubwira ni ikintu gikomeye wajya ureka amatsiko ameze gutyo we nshaka umwanya uhagije hanyuma duhure tuganire nubwo wansanga mu rugo ntari byaterwa wikendi we ushatse kuba ku cyumweru mami aba ahari ngira ngo azaba ahari icyo gihe nawe nyine muri wikendi usubize ko aba ahari usibye ko nta n'ibirenze
gusa numvaga nshaka ku mwanya wawe kurutu w'abantu bari bitewe nuko ugiye kubanza kurebera kuri mami ibyo na kuko ndashaka ko tuganira nta kirubo iruwe hagati yanjye nawe. Oya wicara utekereze wowe ubwawe utazakubangamira. Iki gihe cyose mfite umwanya kandi niteguye kubonana nawe. Ok, nta kibazo nabo. Sangare. Aho uzaze mu gitondo ahubwo bizaba umunsi wose. Umunsi wose. Haririze, mega turanakumburanye. Ok, sawa nta kibazo ubwo. Ubwo mpawe uyu munsi nanjye ndakwiteguye kandi ndagutegereje. Oya, ni amazi, wumvishe nko? Ni amazi, ngenda cyangwa inzoga ukubiza? Sawa, sawa akazi keza ntabwo, ubu turasubiye. Sawa. Wari meze nabi pe. Imbeho ni ufunguka. Akazi kacu ndabona imvura irimo kukica bidasanzwe. Nta muri ibi bihe ariko akazi ko kagomba kubaho gake gake kuko ibihe by'imvura. Ntabwo nibaza nyine barabakozi dukoresha umuntu akabaye mu munsi wose bakoze igice. Bamana nabyo ari igihombo. Ni ikibazo. Kayumba rero. Umva nabuze naho mera. Mfite ikibazo maranye iminsi kandi mbona ntazi iherezo ryacyo. Icyo cy'akazi kari kugenda nabi si akazi nyine tuzarindira imvura ihite. Oya, iby'akazi ni ibisanzwe. Ntabwo ari twe twenyine n'abandi babibona ko turi mu gihe cy'imvura. Gusa ndahayeho koko. Ariko fora bigiye ikibazo na sugo. Ikintu watinye kumbwira ni ikosa nse nakoze, ni ibintu byangiritse nangije. Sha, ntabyo wangirije nta n'amakosa wakoze uzi ko ukora na make. Ahubwo se. Kuki uranyobeye pe? Nyine nagira ngo ni nk'amabanga nyine n'ubundi, ni ibintu gusa ni ibireba umuryango wanjye nawe, nagira ngo tuganireho. Kayumba rero buriya uko ubireba uriya mwana wanjye w'umukobwa Ange, uriya mwana ntabwo ari uwo nakuye mu nda. Ariko ntukajye utera ubwenge ngo ugere aho ngaho. Uriya mwana, oya, niba ari ukuganira twatera urundi rwenge ariko urwo ngurwo rwose. Oya, niko kuri uriya mwana ntabwo ari umwana nakuye mu nda, ahubwo ni umwana. Igihe kimwe nasohotse ngiye ku kazi. Uruhinja? Yego, nsanze agahinja ari ku muryango iwacu. Rukuyeze? Kuri porutaye. Nsanze umuntu bakarambitse hasi kuri porutaye. Reka tujye kubwira abayobozi. Miguel! Reka tubwire abayobozi. Miguel! Umuntu ntabwo ushobora kubyemera. Kandi urabizi ko babirananirwa n'amategeko. Karoli. Ngwino urebe ibintu mu... Akana? Akana ni akana. Ntabwo mbizi ngasaze kuba akaryamitse imbere ya porotaye yacu. Imbere ya porotaye? Tugomba kujya kubibwira abayobozi, nta kundi bigomba kumera. Naho ubundi dushobora gufatwa tugafungwa. Bashobora kuvuga ko wibye umwana. Mwaretse se tukakigumana. Oya, njye ntabwo nabyemera. Tugende tubwire abayobozi, icyo batubwira bari cyo dukora. Ugiye numva twakagumana n'ukuri. Ntabwo ushobora kukatwaka neza. Ntabwo ushobora kukatwaka ariko ni umwana wacu twitoraguye. Ariko abayobozi babimenye, binyure mu mategeko. Ikibazo dushobora kumujyana bagahita bamutwara. Bagahita bamutwara. Oya, ntacyo bamutwara rwose. Njye ntabwo nabyemera. Dufate umwana, abayobozi batabizi, ejo bazaze badufate twese badufunge. Twibye umwana. Oya, ndadireka aka kana tukarekera hano turakitaho nta kibazo. Ntabwo nabyemera, abayobozi bagomba kubimenya, bakatubwira icyo tugomba gukora.
Tade aka kana waratukaka. Akore imyaka amazi nabyara ubu kwigumanira umwana bigutwaye. Nta kibazo ariko wende bashobora kutubwira bati ni mumufate ariko ari bo babitutegetse. Urabizi ko bahita bamujyana mu bigo byo kurera abana baba. Kakana nakimana twihereye warutse tukakareba. Abayobozi batubwira icyo tugomba gukora. Ntabwo bashobora gutwambura umwana wacu. Ariko ababitubwira bati mukore bimukore ikamwe mubwire uko muturuye kimwe. Kana reka tukarebe turagahisha nta muntu n'umuzigira. Nta muntu n'ugazabe. Kazaje kaba kibiri mu cyumba. Kazakuri. Oya. Muramponda sino. Bari bose. Ntabwo bashobora kubyemera. Kwanga ko turera umwana ko ntabwo nanze ko rero ariko wagiye wumva ubusege maze imyaka ingahe nawe none kuki tumva ko ari marayika imana imana inyihere niko rero kuno mwana tumwe oya basi reka twimuke oya nge ntabwo mbyemeye rwose ibyo muvuga byose ntabwo nabyemeye ko byagenze sho ariko abantu mugira ibanga kweri siko abantu burya muteye kwanyu imyaka yose ishize ari wowe ari muzehe ntacyo nigeze menya uriya mwana twahanye igihango cy'uko nta muntu azavuga ko uriya mwana atari wo twabyaye kuko nubwo twese twabyumvikanyeho turanimuka tuva aho twari dutuye tuza hano kugira ngo wenda tuzibanganye ibimenyetso bya nyina w'uwo mwana ni iki umwana kuba tutarabivuze wenda ngo tube twarabikubwe cyangwa twaragize gute n'undi nuko tumufata nk'umwana wacu n'undi nuko ari wacu nawe arabibona ko ntatandukanira umwana wanjye ni imfura yanjye kwa ariko kibura ndatunguye pe abantu murabizi ko umuryango wanyu turi inshuti ariko nkibaza icyo kintu kiba mwagize ibangagiye kumba ntabwo ngira umunwa ntabwo ndi umugore ngo nagenda nkabivuga ariko icyo kimaze imyaka cumi na niko bimeze icyo rero si cyo cyari ikibazo ubundi ntabwo aricyo cyari ikibazo wenda ko uwo mwana ashobora kuba ari umwana wacu ku kibe ntumise ntekereza ibintu byinshi rega bise binyobera nk'ubwo nyiri uwo mwana ntimwigezemo kivuga ngo yenda bimeze bityo na bityo wasanga mutara namwiyandikishijeho wasanga nta makuru mwigeze mutanga yenda ngo mutange itangazo ryo wabuze umwana mukicara gutyo ubuse bwo ufashe umwanya wo kubimbwira n'ubibwira n'undi ubwo bazabimenya bazagira ngo ayandi mahitamo mfite kayumba ayandi mahitamo mfite niyo mpamvu nakwicetse nk'umuntu mukuru kugira ngo tuganire turebe ibyuko byagenze umwana rero nk'uko bisanzwe turakomeje turamurerambura urabona ko nta kibazo yari afite noneho ejo bundi wa muhungu ngo migere yinjira mu cyumba iwacu sinzi ngo ibintu ngo amadokima yari agiye gushaka ngo kugira imitungo n'ibiki biki ngo muri ntuza kwase yewe nta ntuzi kuva apfuye sinabwo abona umwanya kujya mu madokima ye ngo mbe nagera gute sinzi n'ibyo yari agiye gushakamo noneho ngo agiye gushaka muri ibyo bintuze ngo abone mu ibaruwa ngo ibaruwa ngo yari yarandikiwe na wa mukobwa yataye umwana wa Gahera ngo ayisanzemo yari yandikiye muzehe
Oya ngo ntabwo nzi nange sinzi ukuntu iyo bari wayageze hano sinzi ukuntu byagenze ko nyine ngo ni Miguel yayibonye. Ubwo ayibonye ati wasomye asanga adresse nibiki nibiki byaho yataye umwana nibiki wasanga Kate yakumbe yataye iwo mu ndashaka kumbwira kuri ya mwana aya musobanura neza nyine ngo kumbe Kate aho yataye uwo mwana nibica byandikira Miguel na Gaira basobanura ngo zari gushaka umwana wabo yasanze yari yaramutaye kuri icyo gipangu twabagamo none ushaka kuvuga kuri ya Ange ari umwana wa Gaira na Miguel birashoboka ibaho ibyo se bishoboka bite ntabwo icyo kintu nge ntacyumva nk'abantu bakuru mwakagombye kuba mwarakurikiranye mukamenya ibyo bintu ibyo ari byo gutoragura umuntu mugahita mugenda ntimurangishije ntimugize mute icyo kintu kizafatwa hehe uretse ko yenda iyo nkuru yenda atari yo ariko ugiye ibyo bintu ntabwo nabyumva pe simbyumva ukuntu mutoragura umwana mukabigira ibanga uvugisha ukuri nawe ntabanga ribaho ryazimana nayo mfite ikibazo kutabyara mfite ikibazo mbaye imyaka myinshi nifuza umwana amakosa narayakoze ndabyemera nako ntago ari njye kuko twese twabigiyemo inama yabanjye we yaba John yaba Miguel twabigiyemo inama yo kurera uwo mwana kandi nyuma ntitwigeze tubona umuntu ashakisha umwana nta n'uwarangishije umwana wo twari dutuye wenda ngo binkore ku mutima gusa ariko muvanze mu mutwe nimwe bantu ba mbere nizeraga mutagira ikosa na rimwe ariko iki kintu gihe kirambabaje jyewe uriya mwana namufataga nk'uwanyu noneho kuba mwaramutoraguye mu gaceceka ubu se ntabanditseho nta kintu na kimwe kizwi mwatwanditseho n'umwana wa John ariko mwari kugerageza nibura mugatanga n'itangazo Kayu amakosa yarabaye hashize imyaka myinshi amakosa yarabaye kandi mu gihe cyose narize uwo mwana numva ko ahubwo jyewe namurinze kuba umwana w'umuhanda kuko sinumva umubyeyi yata umwana kuko umwana ntabwo ari amafaranga bagenda ngo akoroke mu muhanda numva umuntu yamuzanye akamukeba igipangu iwacu nuko yabona ko twari tubashije kumurera urumva muri uwo mwanya ntabwo nari nzi ko uwo mwana ntoye ari uwa Miguel Miguel nawe yari umwana mu bandi yarakiri umwana Kayu ikibazo gihari noneho uyu munsi ntabwo ari icyo utekereje ko ikibazo gihari ahubwo uriya mwana yakuze azi ko ndi nyina azi ko John ari se uzi igihe giheze uwo yita se apfuye urumva none uyu munsi niwo kujya kumutura hejuru urazi ko uriya mwana yarabanye na Miguel mu joro n'urugo guhita tujya gutura hejuru uriya mwana ngo tumubwire ngo ubu naho ngo byahindutse ngo so ntiyari sobwo yari sogokuru ngo ahubwo ngo so ni musaza bamwirirwa muterana amacumu ndumva ibyago rwose ngiye kujya ngo bisaze mu mutwe rwose wanandeka nkitahira ntago nakureka kuko iri ikibazo cy'imiryango ibiri none se uragira ngo ngire ibyo bintu umva umuntu aza bicurikana akabijyana gute wari sogo wari so ni sogokuru wari uko wari musaza we nise none se dukore iki Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kidanago cy'ubuzima bwanjye Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kidanago cy'ubuzima bwanjye